Nyuma rero yo kwamamaza ndetse n'amakuru ya siporo hamwe na mugenzi wacu Craig Gilles tumushimira cyane. Ngarutse rero ndi kumwe na Jean Marie nkuko bisanzwe, ni kuwa mbere maze kumenyera guhera saa 2:15 tuba turi kumwe na Jean Marie kuva mu mabuye y'agaciro ndetse na menakere, aho agenda dusobanurira cyane cyane ibijyanye n'amategeko ndetse n'ibyo amategeko yemera cyangwa se ibyo abakoresha bemerera bagomba kuba bakorera abakoreshwa ndetse n'abakoreshwa nabo uburenganzira bwabo kugira ngo barusheho guteza imbere bimwe muri kimwe muri kariyeri cyangwa se bimwe mu bintu bakora kandi byinjiza amafaranga menshi mu Rwanda, kugira ngo mu gutanga umusaruro ku gihugu nabo bagire icyo babyungukiramo. Jean Marie, nongeye guha ikaze muri studio za BTN. Murakoze cyane. Mumeze neza? Turakomeye. Tumeze neza. Yes, nk'ibisanzwe rero nongeye kuguha ikaze. Uyu munsi tugiye kureba ibijyanye n'ubuzima n'umutekano mu kazi, cyane cyane muri mine na kariyeri. Ubu se twari twagiye tuvuga cyane cyane ni hehe umuntu, tuvuga cyane cyane umugore utwite cyangwa se abandi bafite intege nkeya zaba ari iz'umubiri cyangwa z'ubumuga, ni gute agomba koroherezwa akazi, ni iki amategeko amwemerera bijyanye na kondisiyo arimo. Niba ari umubyeyi utwite ntabwo yajya gukora ahantu ariho hose, uko iminsi igenda yicuma inda yikura hari uburyo n'ubuzima nabwo bugenda buhinduka. Ese niba ari umuntu wenda ufite ikibazo cy'ubumuga, we ni gute, ni hehe, ni zihe kondisiyo agomba gukora, muri hano agomba gukora, ngira twagiye tubigarukamo. Ubu nanone ngiye guha umwanya rero kugira ngo ugende ugezaho abantu bagezaho amategeko cy'amategeko abemerera. Ushobora no guhamagara kuri 0786688503, 0786688503. Izo nimero zose ziri, iyo nimero iri no kuri WhatsApp, ushobora no gukoresha WhatsApp wohereza ubutumwa. So nguhaye ikaze mwanya wawe. Murakoze Karera, tongeye kubashimira televiziyo BTN kuba dukorana kuri ikintu cy'ubuvugizi ku mategeko atuma abacukuzi bo muri mine na kariyeri mu Rwanda barushaho kurengerwa cyangwa se kurwanya akarengane kabo kagabanyuka. Yes, bitewe n'uko ari secteur twabonye nyine habamo akarengane ku bijyana n'ibijyana n'amategeko agenga n'umurimo mu Rwanda. Ubushize nk'uko mubizi ni ikiganiro gihoraho cya buri wa mbere, aho sendika iharanira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda ikora ikiganiro kuri BTN isobanura ku kibazo cyo kurengera abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda, ariko nanone ishamikiye ishaka ko twashaka ukuntu hagiye icyo bita decent work, umurimo unoze muri mine na kariyeri mu Rwanda, bityo bigatuma izo mbaraga duhuje n'icyo gikorwa cyabayeho bishobora gutuma umusaruro muri mine mu Rwanda wiyongera, kuko n'ubundi ni secteur ya kabiri itanga umusaruro mu gihugu, igihugu gishingiyeho mu bukungu bwacyo, bigatuma rero abakozi barimo bagomba kuba bafite organisation imeze neza, ariko tutibagiye n'abakoresha babo nabo kugira ngo bafashe abo bakozi bongere bagarure ambiance mu bacukuzi, aho kugira ngo abacukuzi tuye tubona bajarajara kubera ko n'ubundi bakora batahishimiye, b'iki gihugu kikabihomberamo. Muri urwo rwego rero sendika REU, sendika iharanira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda, yafashe iyi initiative yo kugitanga ikiganiro ku mategeko, cyane cyane itegeko ry'umurimo mu Rwanda rigenga abakozi mu bigo byigenga, ariko dushaka kugira ngo dutange message ku bucukuzi, kuko iryo tegeko rigenga ibigo byose harimo n'ubucukuzi mu Rwanda, kugira ngo rero turebe ko abakozi tuvugira, abakozi dukeneye ko batumenya, abakozi dukeneye ko tubahesha agaciro kabo, bityo bagatera imbere, kuko bigaragara ko bameze nk'abadateye imbere, ariko bitewe na systeme n'uburyo bakoramo burimo akajagari. Tukaba rero twaraje kugira ngo dukore icyo kintu cy'urujijo, ariko dufasha abantu kumenya amategeko, cyane cyane itegeko rishyashya ry'umurimo ririmo n'ibihano. Noneho hajemo ibihano muri kino gihe kugira ngo turinde abantu no kugwa mu mutego w'ibihano, cyane cyane abakoresha. Ubushize rero tumaze tubiganiraho mu buryo butandukanye, twavuze ku by'ubuzima, uburyo umugore utwite umugani nuko bavuga mu kanya, cyangwa se umuntu ufite ubumuga, uburyo itegeko rimuteganyiriza gukora gute muri ako kazi k'iwabo. Ariko twari twatangiye no kuvuga ikintu cy'umushahara, umushahara ugenwa. Mbere yuko tujya mu buzima n'umutekano mu kazi, nagira ngo mvuge ku ngingo ebyiri zari zisigaye ubushize zijyana n'icyo bita ibijyanye n'umushahara mu kazi.
hari ingingo ivuga ku bijyana na twari tugize ku ngingo ya 45 ivuga ngo ibigenerwa umukozi wimuwe mu gihe gitoya uramutse ukora ahantu, ni ingingo basisitsemo. Umukozi yimuwe mu kazi mu gihe gito yagenerwa iki? Umukozi wimuwe by'igihe gito aho yakoreraga kubera impamvu z'akazi ahabwa uburyo bwo kugenda, bwo kumutunga n'ubwo gucumbika. Amategeko ngengamikorere y'ikigo agena uburyo ibyo bintu bikorwa. Buriya iyi ngingo ivuga ko urabona umukozi ashobora kumwimurira ahantu akajya gukora by'igihe gitoya, wenda kugira ngo atange ramforo bitewe n'uko umukoresha afite ahantu hatandukanye. Utazi ko iyi ngingo iba baramubwira ngo uzagende akajya no kuguza amafaranga y'icumbi cyangwa se y'urugendo. Noneho rero ubushize twababwiraga bimwe byitwa uturuhuko dutangwa, nibuke ko twabwiye ko bene uwo mukozi bamuha iminsi 2 y'ikiruhuko yo kwitegura. Ntabwo ari kubwira mu gitondo ngo uhite ugenda dare uhite ugenda, ahubwo iminsi 2 yo kwitegura. Ariko nanone bakagugenera uburyo uzagenda n'uburyo uzacumbikamo n'ibizagutunga. Ibyo rero ingingo irabyemera yanabitegeka, ariko ntivuga ngo amafaranga bangana te, ahubwo bijya mu cyo bita amategeko yihereye y'ikigo, nibwo uzasanga bateganya ngo arahabwa iki kingana gute, ariko byanze bikunze aragihabwa nibura kandi kiri kuri standard y'ahantu agiye. Hanyuma ingingo ya 46 iyo ivuga ikijyana n'ubuzime bw'ishyurwa ry'umushahara. Umushahara utishyuwe wawe kugira ngo uwurane gukurikirane biteshwa agaciro ni ryari utakembereye gukurikirana wa mushahara wawe. Baravuga bati umushahara iyo umaze imyaka 2 ubarwa uhereye igihe umukozi yagombaga kuwuhemberwa utarishyuzwa, ntuba ukishyujwe. Utarishyuzwa ntuba ukishyujwe imyaka 2. Imyaka 2 ishize buriya ntabwo umushahara uba ukishyujwe. Iyo utawishyuje ngo uvuge ngo umushahara wanjye, hari umushahara, hari n'ibindi bishamikiye bijyana na konji, iminsi ya konji bataguhaye, n'amafaranga bashobora kuba baribeshye kukwishyura bakaguha make kandi wenda kubera wenda ufite imyaka 2 yo kugira ngo ube wagikurikira. Imyaka 2 ishize tujye tubwira abakozi tuti imyaka 2 niba yarashize iki kintu cyihorera ko ntabwo nta nubwo twanagikurikirana urukiko ntirwacyakira. Cyangwa se umukoresha nawe atuvuga ati ibintu byararangiye byataye. Abantu benshi bakunda kugira ikosa byo kubyishyuza batinze, cyangwa se bakabyishyuza bamaze kubirukana, bataye n'imishahara yanjye batampaye cyangwa se banyambuye cyangwa se ariko hashize imyaka 2. Cyokora mwumve exception iba muri iki kintu. Igihe cyo kubara ubuzime, iki tumaze kuvuga cyo kubara ubwo buzime, gihagarikwa n'imwe mu mpamvu zikurikira. Ni ryari uba wemerewe gukomeza gukurikirana nubwo imyaka 2 yaba yarashize. Ubwo buzime ntibibukiriho, biba ryari? Biba iyo umukoresha atangiye ibarura ry'amafaranga yose bemeranyijweho n'umukozi ko ari umwenda. Umukozi ukoresha ashobora kuvuga ati reka tubibare. Iyo tubibare akabikora wenda tubuye hashize umwaka n'amezi 8, mukicarana mukabibara ko ari umwenda gufitiye. Icyo bita kubibara mwicaranye n'uvuga ngo murabyemeranye ho munabisinyire, ndemera ko mufitiye aya mafaranga. Uwo munsi wabibaza ubwo ufite nanone imyaka 2 yo kuba ngo byazinye utongeye kubikurikirana. Ariko ya yindi imwe ishize, ya yindi umwaka umwe n'igice bishize ntabwo yabikibarwa, ubwo munsi utangira bushyashya. Cyangwa se iyo intumwa z'abakozi zashyikirijwe icyo kibazo mu gihe mu kigo aho ziri. Intumwa z'abakozi mwitoreye abakozi, murabizi ko itegeko mukoresha ikigo gushyiraho intumwa z'abakozi kugira ngo umukozi bibe umuyoboro ukunyuza ibibazo byanyu, kubera ko ntabwo umukozi yemerewe buri wese ngo agende kubwira umukoresha ikibazo afite, cyane cyane ko niyo ugiyeyo ushaka kwitwa umunyamatiku kuko uwashoye ati umuntu aje ati, ariko uri wenyine ushobora no kubizira tekerezo cy'umuntu. Ariko iyo ucishe mu ntumwa z'abakozi rero ushobora kubona imyaka 2 igiye gushira ukandikira intumwa z'abakozi uzibwira uti mu nkurikiranira umushahara wanjye n'uyu. Iyo baruwa wandikiye intumwa y'abakozi bakagusinyira ko bayakiriye, ukaba yicaranye ugacungana n'uko ibyo bintu bikora nanone imyaka 2 itarashira. Niyo wabikora ku munsi wa nyuma w'umwaka, icyo gihe ubwo uba ugifite akandi gaciro k'indi myaka 2 yo kubikurikirana bya bintu byawe. Icya gatatu, iyo ubugenzuzi bw'umurimo bwasabwe gukemura impaka mu bwumvikane butaratanga umwanzuro, ushobora kwandikira ubugenzuzi bw'umurimo ibaruwa officiel, ushobora no kubikora ku munsi wa mbere batakwishyuye imyaka 2 igashira.
bishobora no kugenda bikamara 3 ariko ikibazo cyawe cyashyikirijwe inzego z'ubugenzuzi bw'umurimo, inzego zemewe, ubwo icyo gihe wemerewe kuvuga ngo ubwo buzime ntabwo buriho, ushobora no kumara imyaka myinshi. Ariko bipfa kuba byaragiye ku rwego byaranyuze aho hose wenda wagiye unaga kandi itegeko riravuga ngo ikibi ni uguceceka, ntugiye hamwe mwara ntubishyikize intumwa z'abakozi, ntubibarireho n'umukoresha ngo abyemere, noneho ntunabibwira umugenzi w'umurimo. Ubu icyo gihe iyi myaka 2 yirangiye biba birangiye. Icyaka ni bavuga hano impamvu ishobora gutuma ya myaka 2 igome itagaciro ni ikirego, ikibazo kiri mu rukiko. Noneho ikirego kiri mu rukiko ushobora kurega umukoresha bikazamara imyaka 3 cyangwa 4 bitewe nuko wenda randevu babaha cyangwa se impamvu zitandukanye z'inkiko zishobora gutuma urubanza rutinda kuva ruri mu rukiko. Ubwo kigero rwose nta kibazo bufite. Nibyo nagira ngo nsorezeho kubijyana n'iby'imishahara twabuze ubushize kugira ngo abantu babyumve batazongera kujya barengana, cyangwa se ngo ubivuze mu buryo bwumvikana cyane, birumvikanye abantu ntibari banabizi wa mugani. Ngiye mitabwo ngendera n'ubundi no ku buzima busanzwe, uhita ubona ko iri tegeko abantu barizi ni bakeya. Itegeko ntabwo abantu barizi mu by'ukuri rwose kuko byarasohotse. Hari umuntu wize kuduhamagara hano ngira ngo nawe avuga ibintu bisa nk'ibi ngibi byanarengeje igihe, kuko wenda yumvise kuri radio bivuze agiye kubaza cyangwa kuri televiziyo bivuze agiye kubaza, ariko igihe cyararenze nta hantu hamwe yigeze amenyekana. Ubwo twahita noneho tujya ku bijyanye n'ubuzima n'umutekano mu kazi. Kano kantu ntarakasozaho unyibukije abakoresha ajya kubona akantu umukozi, hari abo tubwira tuti ibintu byabaye ryari, bimaze umwaka n'amezi 9. Kuri baruwa tukamufasha gukora ibaruwa kugira ngo tutangiye tubikurikirane. Umukoresha mwajya guhura dushaka imishyikirano n'umukozi n'umukoresha ngo tugikemure mu buryo bw'ubwumvikane, akavuga ngo ubundi ni gute umuntu ashobora gukurikirana ikibazo cye mu gihe imyaka yose ishize yakoraga iki. Twese tutinya ko itegeko rimwemera ko ibi cyafite agaciro mu gihe cy'imyaka 2, tureke tuvugane tugikemure kandi ku neza, kuko ubwo bitabaye ku neza bijya mu nzego kujyana mu mategeko. So rero tugiye kuvuga ku kintu warutangiriye ku cyitwa ubuzima n'umutekano mu kazi. Iyi ngingo ni ingingo ikomeye cyane leta ishyizeho imbaraga, ariko cyane cyane muri mine na kariyeri mu Rwanda, kubera ubu impfu zibaho muri mine, impfu cyangwa uburwayi bwo mu bucukuzi bw'amabuye n'agaciro mu Rwanda, ahanini iyi ngingo zubahirije ushobora gusanga abakozi barinzwe bimwe na bimwe bibatera ibibazo, cyane cyane mu buhumekero, izi ndwara zibaho za sirikose, za byose bya sima, ariko no gukomereka nabyo birimo tutabyibagiwe, no kugira ku buryo usanga umuntu leta ashyize imbaraga mu kintu cyo gutuma ngo turengere abaturage bacu. Ubu bumaze kubona bigenda bigabanuka, mbere byari bigoye kuba twamara ukwezi tumvise abantu wenda. Ubu ngubu ikigo cy'ubucukuzi mu Rwanda cya mine cyitwa RMB, hari itegeko ryasohotse rijyana na mine ryihariye ry'ubucukuzi, naryo ryagiye gusohoka. Mu by'ukuri ubona ibintu bikabije, niyo mpamvu ubwo tubona byagabanutse, ririmo ibihano ku buryo ingingo ibijyana n'uko n'iry'umurimo kandi nabyo birimo mu ngingo za nyuma itegeko ry'umurimo, harimo ibihano ushobora no gufungirwa, nako unafungirwa cyangwa n'amande amenshi, ku buryo abantu benshi baziga ntibabyitwararika. Ubwo natwe twashyizemo ingufu nka sendika tukajya kureba koko niba mu kigo harimo politiki y'ubuzima n'umutekano mu kazi, politiki y'abakozi bagiye kwinjira mu kirombe bimeze bite, ni gute abakozi bari protege, bari protected, basohokamo bate, binjiramo bate, binjiranamo ibiki. So rero mu Rwanda icyiza cyaho, abanyarwanda muri rusange bakunda iyo babonye amategeko barabyumva, iyo wabegereye barakumva. Abakoresha benshi ubu ngubu basigaye barabyumva, babifashe nk'ibyabo. Ariko nyine birumvikana ko tugomba gushyiramo akabaraga. Ubundi kera nyine niyo mpamvu uri hano, abenshi bitwa no kutamenya amategeko. Kera umuntu yanapfiraga mu kirombe, umukoresha akavuga ngo ni igisambo cyari cyaje kwiba. Noneho rero bamwe bagira ingorane bagasanga abo bantu ni n'abanyamuryango ba sendika. Dufite amakarita twabahaye ko tuhana amakarita y'abanyamuryango. Se umukoresha urahakana ute ko abakozi atari wowe kandi twaramwarujise nk'umunyamuryango wa sendika kandi ubera iwanyu. So rero ikintu bita ubuzima n'umutekano mu kazi, ingingo ya 77 ivuga imiterere rusange
y'ubuzima n'umutekano mu kazi. Baravuga bati umukoresha agomba kubungabunga ubuzima, umutekano ku kazi n'imibereho myiza y'abakozi bakora mu kigo cye n'ibyo abantu bose bahagenda. N'ibyo abantu bose bahagenda. Umukozi ntasabwa ikiguzi mu bikorwa bigamije kubungabunga ubuzima n'umutekano mu kazi. Donc umukoresha asabwa gukora ibishoboka byose ku buryo umuntu ukorera mu kigo cye n'uhagenda batagira ikintu kibahungabanya. Nubwo n'uhagenda iyo ugezemo wowe uhagenda ni gute inzira unyuramo ni iyihe, ufite inzira ugomba kunyuramo, aho ugomba kwicara, abashyitsi baje, ni gute abantu uzagenda mu kigo cya akahava adakomeretse atagize ikibazo kimuhungabanya mu buryo buri physical. Kugira ngo abantu wenda bajya babona abantu baza mara gusura wenda mu mateleviziyo bambaye amakasike n'ibisarubeti n'utuntu bahumekeramo ku mazuru. Bakavuga ngo iyi ngingo ngo umukozi nta kiguzi atanga ku bikoresho umukoresha yaguze byo kubungabunga ubuzima n'umutekano mu kazi. Aha nagira ngo nibutse ko urabona iyo ugeze muri mine ugasanga umukozi bamuguriye amasarubeti, bamuguriye ibintu byose za bote zishobora gutuma ibirenge bitangirika, za kasike zose, ugasanga hari aho babigura akajya yakata ku bakozi. Iryo ni ikosa rikomeye cyane, aho tubisanze turabica, kuko umukoresha asabwa kuha abakozi ibituma bakora neza mu kazi. Niki ngingo ivuga ubundi mushamake asaba gukora ibyo bintu, ariko nta nakata amafaranga ku bakozi ku bikoresho baguriye byo gutuma ubuzima bwabo busogera. Iyi ngingo ya 28 habaho na komite noneho y'ubuzima n'umutekano mu kazi. Buriya muri buri kigo iyo ugiyemo ugiye gukora inspection ugomba kubaza ngo munyereke ahagarika intumwa z'abakozi. Ibyo ni itegeko kugira ngo akarengane gacike, kuko habaho umuyoboro wo kuvuga ibibazo byanyu. Mwongere munyereke abagize komite y'ubuzima n'umutekano mu kazi, abo bagomba kuba bari separate batandukanye. Iyo mugiye murabibona turabibaza uko ni itegeko, abantu baratorwa. Aho bitari of course urubereka itegeko ku buryo ubagira inama. Arega impamvu tuvuga aya mategeko no kugira ngo abakoresha batazagira ibibazo. Ubu itegeko riha ubugenzi umurimo mu karere gukora investigation, akaba yafata n'ibyemezo igihe asanze ikigo cyawe kidakurikiza kimwe muri aya mategeko y'ahangaha. Twere kugira ngo turinde dufasha abakoresha ariko n'abakozi bacu badahungabanye, kuko ikigo gihagaritswe gatoya abakozi bajya muri chômage idasobanutse bakabura akazi. Duhitamo gufasha abakoresha kubyumva hakiri kare kugira ngo babishyiremo. N'udushaka tujyana no kumufasha mu kazi. Ibuye rimwe mutera rigafata inyuma. Iyo komite y'ubuzima n'umutekano bavuga ngo ikigo gishyiraho komite y'ubuzima n'umutekano mu kazi. Iteka rya Minisitiri ufite umurimo mu nshingano ze rigena ibigomba kubahirizwa muri rusange mu bijyanye n'ubuzima n'umutekano mu kazi. Iyi ngingo n'ikivuga ubwo hari iteka rya Minisitiri ritegerejwe rivuga, ariko hagati aho iyo komite biriho noneho akaba iteka rya Minisitiri ritari ahangaha, iri ni itegeko risanzwe imitima tubagenderaho. Hanyuma iteka rya Minisitiri naryo rikavuga ibindi amadetayi birimo byose, uburyo bagomba kuba bameze, uburyo batorwa, komite uburyo ikora iterana gute, byose kabisobanura. Ingingo ya 29 ni ibikoresho bifasha umuntu kwirinda impanuka n'indwara zibikomoka ku kazi. Bimwe aravugaga mu kanya. Baravuga ngo umukoresha aha buri muntu winjiye mu kigo aho ashobora guhura n'impanuka cyangwa indwara bikomoka ku kazi, akamuha ibikoresho byabugenewe bimurinda kandi akamuha amabwiriza n'uburyo bikoreshwa, akanagenzura ko abikoresha. Buriya tutangira sendika wasanga muri mena abantu bambaye imyenda isanzwe, imyenda yabo isanzwe bijandamye, usanga abakozi ukajya ukamwitiranya n'umuntu wahingaga hafi aho akaza aho ngaho. So ariko bimaze kuba byiza, tumaze kubyishimira aho tugejeje, dusanga ahantu usanga umukoresha nibura bafite kasike, ingofero zo kwambara n'ibisarubeti na bote. Ubona nyine bijyanye n'akazi. Nta kintu cyatobaje bwa mbere usanga ahantu bacukura bambaye kamambiri, uhita wibaza iberi mu keba, uhita wibaza ibyo bitaka bimujya mu mano, uhita wibaza ayo mazi aho binurira mu mazi. Ugasanga umuntu ikirenge, amafoto twari dufite mu gihe cyashize, usanga ibirenge bimeze nk'ibyazanye imyata ariko itose kubera guhora mu mazi batambaye. Iyo ubyeretse umukoresha ubwo afite sendika, iyo hageze sendika, iyo ugeze bene ahantu nibwo umukoresha nawe akanguka ati ibizakurikira ibi biganiro nibidashyirwa mu bikorwa bizaba ibindi. Ariko urumva ko asabwa ibyo bikoresho kubitanga. Wenda tukiri aho
ubona byarahindutse cyangwa hari aho bikimeze gutya? Of course hari aho bikimeze gutyo ariko hakeya rwose. Ariko urumva sendika ivuga ibyayo, dukorana raporo mu nzego zitandukanye za leta nayo ifite abakozi bashinzwe nka inspection tuvuge nka RMB ubu ikigo cy'igihugu cy'ubucukuzi gifite muri buri karere abakozi bagihagarariye bamaze imyaka ngira ngo hafi 3 niba ntibeshye neza. Ariko abo bakozi nabo ubwo bashyiraho akabo nabo baramanuka. Uwo mugenzi w'umurimo kubera itegeko rishyashya ryaje nawe aramanuka. Ubwo hagati aho n'izindi nzego zishinzwe gukora inspection ziramanuka ku buryo twese iyo dushyize hamwe izo mbaraga twese n'izo nzego na sendika kavuga nabo bakadufasha ibintu bigenda bigabanyuka. Urebye hari nko muri no minsi turi guhora mu ikintu cya park cyane aho wenda mu nzego za leta ari uburyo serivisi zitangwa neza cyangwa ubugenzuzi bukorwa nabi. Nta hantu wenda ujya ubona wenda imikoranire yanyu n'abo ngabo bibangamye, wenda hari igihe wenda inshingano batazikorera igihe ko bijya bibaho ugasanga wenda inshingano bashinzwe ibyo ngibyo ntibabikoreye igihe, wenda mwe mukajya munabona raporo wenda ko bikorwa ariko rimwe na rimwe binadindira. Hari ntabwo abantu bashobora gukora ibintu icyarimwe cyangwa uwo mwanya. Hari n'ababikora bishaka. Agize amahirwe ntibasubirayo, agize amahirwe ntibanamwibutse, agize amahirwe yajya anabuza abahagarariye komite ya sendika mu kigo gutanga izo raporo. Ariko iyo amaze kubona ko itegeko none rirengera abo bahagarariye sendika mu kigo, hano bavugamo ko muri iyi ngingo urabona ibintu bihabwa umuntu umuntu wahohoteye mu kazi ibyo umukoresha muha ibyinshi bishoboka y'amezi twagiye tuvuga nabyo bihabwa uhagarariye ubuzima n'umutekano mu kazi hano cyangwa uhagarariye sendika mu kigo iyo yirukanwe azira ko yatanze raporo kuri ibi bintu. Niyo waba umaze ukwezi kumwe uzahabwa ibyo umuntu uhabwa menshi umaze igihe mu kigo ahabwa iyo biri muri za ngingo. Ni uburyo bwo kugira ngo tubaproteje, itegeko riraproteje. So rero bamwe bashobora gutinda ariko ni hahandi bimara igihe kuko musubirayo, kandi iyo musubiye inshuro ebyiri ubwo igisigaye bari gukora raporo abasigaye kugeza ku zindi nzego z'amategeko. Hanyuma rero ibikoresho bifata umuntu kwirinda impanuka, ingingo 80 kijyana n'ubutabazi bw'ibanze, kurwanya inkongi y'umuriro n'ibyago bishobora kuba ku kazi. Umukoresha ashyiraho uburyo buhamye bwerekeye ubutabazi bw'ibanze, kurwanya inkongi y'umuriro, gukumira no guhangana n'ibyago bishobora kuba mu kigo abereye umuyobozi. Mu kigo ugomba kwerekana ibikoresho ufite bikumira n'iby'inkongi. Inkongi iramutse iteye byagenda bite? Ese inkongi iramutse iteye abantu basohokera hehe? Aha ko aho winjiriye ariho bikomereye wasohokera he? Exit plan ni yego. Ibikoresho ugomba kwerekana byerekana ko by'ibanze cyangwa by'ubutabazi bw'ibanze. Tuvuge rero n'umuntu ashobora gukomereka, ibyo bita kit medical. Ubu umuntu akomeretse mu kazi byoroheje mu mugenza mufite umuspradara imiti ibyo guhita umupfuka kugira ngo utu tuntu twose ugomba kuba dufite. Ubundi muri mining tugomba kuba duhari, ariko itegeko ntabwo ari irya mine. Nayo nibutsa abantu ko itegeko ntabwo ari irya mine ryano. Itegeko niba ndavuga ni rigenga n'ibigo byose byigenga mu Rwanda. Ariko byumvikane ko wenda nk'impanuka amahirwe cyangwa se ibyago byo gukomereka ntabwo biba ari bimwe mu bigo bitewe n'akazi abantu bagenda bakora. Of course ntabwo bari bimwe. Ariko burya gukomereka n'ugukomereka nyine, ariko risike nyinshi ziba muri mine. Ariko n'ahandi no mu nganda tujya nk'iz'amakaro uriya ushobora gutaruka biturutse kuta mu jisho. Abantu benshi tujya dushyingura ukumva wenda ni nk'ikintu cyamugwiriyeho mu ruganda ahantu akora runaka, cyangwa itiyo ushobora kumenya. Hari uburyo bwose bugomba, kuko ibyo byose impamvu bavuga ngo umukoresha agomba asabwa nuko iyo atabikoze nanone abihanirwa. Tuzabona ibihano umukoresha kandi akabihanirwa. Hari n'ibyago byabaye udashobora no kubana, tuzabibona mu ngingo z'ijana na 19 na 17 na 19 na 20 gutyo bigiye biri ibihano noneho uhabwa iyo utakoze bene ibi bintu. Wenda abantu babutsa za nimero za telefone ukavuga gahoro witonze kugira ngo bazandike 0786668503.
0786868503 ushobora no kuba wanayikoresha no kuri WhatsApp. Murakoze. Bashobora kubaza ibibazo ku biri tuvuze, bashobora no kubaza ibibazo ku byahise byose kuko twavuze twahereye ku ngingo za mbere ziri tegeko nyine tugenderaho ry'umurimo. Ubwo mu gihe batabaza turacyakomeza. Ingingo ya 81 ivuga icyo bita gukumira no kurwanya impanuka n'indwara zikomoka ku kazi. Gukumira no kurwanya impanuka z'indwara zikomoka ku kazi. Mu rwego rwo gukumira no kurwanya impanuka n'indwara bikomoka ku kazi, umukoresha akora ibikurikira: abanza kugenzura ibyatera impanuka n'indwara zikomoka ku kazi, agomba kubigenzura, akabanza akabigenzura akavuga ati muri aka kazi kanye iki gishobora gutera impanuka n'indwara mu kazi. Ashyiraho politiki y'ubuzima n'umutekano ku kazi no kugenzura uko ishyirwa mu bikorwa. Buri mu kigo hanze y'amategeko yihariye y'ikigo, ugomba no kuvuga ngo politiki yo kurwanya ubuzima politiki y'ubuzima n'umutekano ku kazi mufite ni iyihe. Iyo ni iyihe rero haravuga ngo twebwe ngo tugiye gukina gutya dukora gutya gutya, ibyo bintu bigomba kuba byanditse. Iyo uze ngo ashyiraho politiki yaranditse, ni policy ya safety and health mu kazi, arabisabwa kuba bifite mu kigo cye. Kuko itabifite ntubona nuko afite mu by'ukuri hana n'uwabikoze. Kandi ugomba kubijimanika n'abakozi bakabibona, akamenya ko wese ugiye gutambuka n'urugero agomba gukaraba mu ntoki. N'urugero hari nasanze bafite uko gukaraba kubera ugiye gusohoka mu kigo ugomba kugenda umaze gukaraba. N'urugero ko ugiye guhana abantu cyangwa se ugiye kwinjiramo ugakaraba kubera wenda ko mugiye gukora hamwe mwese muri benshi. N'urugero wenda tugiye nko mu mabuye y'agaciro, ni nk'izihe ndwara zikunda kugaragara cyangwa impanuka za mbere zibaho mu mabuye ni ibirombe bibagwira, indwara zo ni iz'ubuhumekero cyane cyane zo zibafata. Ariko nanone umuntu ashobora gukora ibi byo gusunika ingorofani za wagoni. Hari abantu babikora ugasanga nabyo bitangiye kujya bavuna bitewe n'imyaka yabo. Ubundi umukoresha agomba no kumenya umukozi urwego agezeho, imyaka afite se iracyamwemerera gukora uyu murimo, uko ufite usanye ingufu ko ari w'abasore. Hariho twagiye dusanga twatuye umuntu akadusaba ngo umubwire umukoresha nyimurire aha sinaniwe ariko akano karananiye, bakabikora. Ariko n'igihe ahakwimurira atazi nk'umugapita cyangwa umuntu supervisor akaba yavuga ngo abantu bajye gukora ngo mwebwe muzajye gukora muri ibi ngibi, igikunda atarebye imyaka y'umuntu afite. So ibyo nabyo bikunze kubaho. Icyaka atagomba kureba umukoresha gukumira ibyatera impanuka n'indwara zikomoka ku kazi, kubikumira akerekana ko afite iyo politiki. Indwara z'ubuhumekero azirinda gute, afite utunoza isuku, utuntu bahumekeramo. Kurwanya impanuka n'indwara zikomoka ku kazi azirwanya ate, agomba kuba afite politiki abyerekana. Hanyuma guhuza uburyo bwo kubungabunga ubuzima n'umutekano by'abakozi ku kazi n'ikoranabuhanga rishya. Ikoranabuhanga rishya, ibi by'ikoranabuhanga, niba aho gucukura n'urugero usigaye gukoresha mashine, izo mashine zigomba gutengura ibintu abakozi bakazajya kuyungururamo, izo za jakihama byose ufite ubihuza ute no gutuma abakozi babikorera kure yaho umusozi werekeye. N'urugero aho kugira ngo mu metero zingahe umusozi uramutse utengutse iyi mashini itenguye, abakozi bajya babikorera hehe. Ni ngombwa kwerekana ngo hagati y'aho imashini irimo gutengura n'aho abakozi bicaye bayungurura hari distance nirigaragara ko n'igitse umusozi wamanuka nta kibazo bagira. Ibyo ugomba kubyerekana mu buryo bupimika, ukabyerekana tuba biteye utya, amazi asohoka muri ibintu yose agana he. Hari usanga umuntu ayungurura kuko bakoresha amazi, ugasanga deja aho amazi yaretse gutya niho abakozi bazamukira cyangwa niho banyura bajya ahandi. Tugomba kwerekana ku buryo waciye ikintu cy'amazi acamo munsi, wenda ugashyira akantu k'akararo ku buryo nta mukozi ahura n'amazi yo kanagiramo, kugira ngo mineriga ive mu kintu cyitwa kujandajanda, kwirwa ujaraje. Bigomba kuba ikintu kiri professional, abantu bakagikunda. Nibyo turimo ku buryo abakozi bakunda ubwo bucukuzi mu buryo rwose babona koko nk'abakozi nk'abantu ukambara waba mugongera ukambara kandi ukagenda usa neza wenda wacukuye ariko se Hanyuma rero ingingo ya 82 imenyekanisha ry'impanuka, indwara cyangwa urupfu bikomoka ku kazi. Ubimenyekanisha ute wowe uri umukoresha? Impanuka imenyekanisha
ry'impanuka cyangwa se indwara cyangwa se urupfu bikomoka ku kazi. Ni ingingo isobanura ko ibyo ubimenyesha ute, ubimenyekanisha hehe kandi ryari. Umukozi arwaye agize impanuka cyangwa apfuye ubimenyesha ndi, ubimenyesha ryari, ubimenyesha gute. Iki ingingo ivuga kandi basomere. Ese wenda mbere yuko usoma twakwibutsa abantu ko ushobora no guhamagara 0788 24 29 04 0788 24 29 04 0788 nayo wayihamagara mu gihe wumva iriya nimero wenda abantu barimo barayigana ari benshi. Twakomeza. Murakoze cyane. Umukoresha amenyekanisha mu buyobozi bw'ikigo cy'ubwiteganyirize mu Rwanda no mu bugenzuzi bw'umurimo bw'aho ikigo giherereye impanuka, indwara cyangwa urupfu bikomoka ku kazi hakurikijwe amategeko abigenga. Iyo umukoresha atamenyekanishije impanuka aramutse neza, aramutse bitena lo. Iyo umukoresha yatabimenyekanishije ibyo bintu bita impanuka cyangwa uburwayi cyangwa urupfu bikomoka ku kazi, yego, bikorwa n'uwagize ibyo bintu bishobora gukorwa n'uwagize impanuka cyangwa uwarwaye. Bishobora kandi gukorwa kandi n'uwo mu muryango w'uwagize impanuka, uwarwaye, uwapfuye bafitanye isano, ubifitiye uburenganzira cyangwa urwego rubifitiye ububasha mu gihe giteganywa n'amategeko abigenga. Ibi nabyo ni bishasha ngo ubushize ingingo za kubigarukaho. Ubundi umukoresha agomba kubimenyekanisha ibyo bintu byabaye kandi mu gihe kitanyije amasaha 48 iyo ari impanuka. Uburwayi nabwo ukabimenyekanisha. Umukoresha yatabikoze, uwo bavindimwe bafitanye isano ya hafi cyangwa uwe bwite ufite izo competence, ufite ububasha ashobora kubikora mu mwanya we. Kera byari iby'umukoresha gusa, ariko ubu no bahaye n'abandi kuba babimenyekanisha. Mbwiye ari 82. Ni ukuvuga ngo mu nshamake muri ibi bintu ubuzima n'umutekano mu kazi ni ingingo zimeze nk'aho zashyizweho imbaraga cyane, kubera ko umunyarwanda muri rusange aba agomba kubungwabungwa. Muri rusange ni politiki y'igihugu dushimira leta y'u Rwanda, ariko nanone iyo politiki iriho igomba guca mu nzego zibishinzwe zigashyiraho n'amategeko ajyana n'icyo kintu. Uyu munsi wa none mbere hatarasohoka amategeko y'ubuzima n'umutekano cyangwa se nk'irya mine irihana n'iri ritarajyamo ibihano, iri ry'umurimo, wabonaga ibintu babifata nk'ibintu byoroshye. Mu gupfa muri mine ikintu cyamugwiriye, umuntu yagiye. Ubu ngubu iyo umuntu apfuriye muri mining, amahirwe make yo kudafungwa uyabona bitinze, kubera ko bisaba kureba, tuzabireba, bisaba kureba impamvu yabiteye, uruhare babigizemo, niba koko bitaraguturutseho, niba ari ikibazo cya disaster naturel, donc cy'imiterere y'ubutaka udakontorora, kubera ko ubutaka bugira n'amazi yanse ukuntu bworoshye. Ariko se iyo utayibonye imbere, babaza ibintu byinshi cyane ku buryo bwaba bishinzwe bareba koko niba nta ruhare babigizemo. Yego. Ingingo izikurikiraho ni ibijyana no kwishyira hamwe kw'abakozi. Iyo ni ibintu tuzaganiraho gutaha. Abakozi n'abakoresha kwishyira hamwe, uburenganzira bwo kwishyira hamwe, uburenganzira bwo gukora amasendika. Abakozi benshi bakunze gutinya kujya muri sendika cyangwa se abakoresha bakabakanga, kandi abantu ntibazi ko kujya muri sendika ari uburenganzira bwabo, itegeko ryabibashyiriyeho. Ntibazi ko abakoresha benshi bazi ko ushobora gukumira sendika mu kigo, bakibagiza ko wifashisha umugenzuzi w'umurimo bikazira ku rwego rw'uko noneho bikorerwa raporo ko wanga ko sendika zize mu kigo. Ubundi sendika mu by'ukuri tuzabisobanura. Sendika ni ishyirahamwe biri mu ngingo ya 3 y'iri tegeko, isobanura amagambo amwe n'amwe akoreshwa muri iri tegeko. Nabo bavuga nyine ko sendika ari
umuyoboro ari ishyirahamwe ry'abakozi bishyira hamwe yes bakora ikintu kimwe bagamije inyungu zabateza imbere kandi bakora mu kintu kimwe. Iyo leta yemeye ko sendika ziza n'amavuko yazo wenda bigize kubisobanura hano ni imwe mu muyoboro werekana ko abaturage b'igihugu bisanzuye, ni picture kwerekana ko igihugu kibemerera ko abaturage bavuga ibibazo byabo. Yego niyo mpamvu sendika baziha ubwigenge buhagije, hanyuma bakagenda n'ukuntu zikora. Rero ntabwo itegeko ryasohoka ngo ubikumire aba ari ikibazo. Byensiri birasaba ko nyine ko n'abakoresha bigishwa bakongera bakabyumva. Hari n'abazikanga bikanga sendika wenda bahabaye mu bihugu by'i Burayi, tugira abakoresha babaye mu bihugu by'i Burayi cyangwa muri za Afurika y'Epfo, aba yumva ko yarije kurwanya nyine akaba azi ko ije kumurwanya. Iyo tujya tubara n'ubundi ibibera hanze y'u Rwanda. Ibyo rero tuzabira byose, kandi koko ikigo kirimo sendika mu by'ukuri sendika bigira ngo ibintu bijye ku murongo bigende neza, ariko ubundi ikigo kirimo sendika gikora neza kuko abakozi bajyana discipline. Uzarebe uko umuntu agenda amenya amategeko niko arushaho kwitwararika kugira ngo noneho nawe wundi ushinzwe kumuhana nawe atabona aho amuhera. Nabo ubundi bose bitwara nk'abatayazi bikaba bikivanga. Ahubwo ubwo wenda nanakubaza ikibazo, urabona ko igihe mumaze mutangira ari abakoresha bamaze kumenya ibyo bagomba bakoreshwa, n'abakoreshwa nabo bamaze kumenya icyo abakoresha baba bagomba. Umusaruro muri kubona uri kuzamuka gute? Umusaruro kwiyongera gute? Ko ni bimwe no mu ngamba zanyu impamvu mwanagiyeho ni ukugira ngo murusheho n'umusaruro urusheho kwiyongera. Aho sendika yageze muzi dutangira tubabwira ko ubundi iyo ugiye mu kigo ikintu cya mbere twe tureba nka sendika, ureba icyo bita link, isano iri hagati y'umukozi n'umukoresha. Isano tuzibaho ni amasezerano y'akazi. Kuba atabaho muri mine byateye za ngaruka twagiye tuvuga zose, no kujarajara ko abakozi bagenda aho bashaka ngo uyu munsi hano niho habaye umusaruro, bitera abakoresha nabo kubirukana uko bashaka, bitera abakoresha kutabashyira muri Sécurité Sociale muri RSSB, bitera abakoresha bakaba bameze nk'abadahambana ariko tubyita ntacyo dupfana, cukura nguhe kandi ndaguha ayo nshaka n'igihe nshaka. Sendika kandi bakabakoresha buri munsi batabaruhuka, benshi cyane ko bigenza bakabahemba mu ntoki kwa gatandatu, kunya bakabirukana uko bashatse. Utu tuntu twose twa irregularity turimo aho ngaho, sendika iyo yahageze kimwe cyo ibyo byose birahagarara. Iyo kumukoresha igihagarara ni igiki? Umukoresha tumusaba ko atanga amasezerano y'akazi. Yego. Umukoresha tumusaba ko azongera kwirukana abantu mu kajagari. Iyo wirukanye umuntu dore ibintu uzamugenera, wirukanye umuntu icyo amategeko ateganya akabanza agatinya icyo ngicyo. Umukoresha tukamwereka ko abakozi bagomba kuruhuka. Amategeko tweje twarebye ibiruhuko murabyibuka byo biruhuko twagiye tubona mu ngingo za 55 tubisobanura. Bya biruhuko biteganywa n'amategeko ugomba kubitanga ubwabyo mu kigo ugezemo nka sendika. Abakozi bakoraga buri munsi bakabona baruhutse ku gatandatu no ku cyumweru ubwabyo. Iyo ni intsinzi. Ni intsinzi kuri bo, ariko ni n'intsinzi kumukoresha kuko uko baruhuka niko bifata concentration, niko bagaruka mu kazi banatekereje. Uko baha amasezerano y'akazi niko batangira kugukunda. Uko ubishyura ibyo bita amasaha y'ikirenga twasanze ariyo yuzuyemo gusa, niko abakozi bagenda bagukunda kurushaho. Iyo ambiance twagiye dutera mu bigo bya mine niyo yatumye mu by'ukuri umusaruro ugenda wiyongera. Wenda hano duhera hano hafi nka za Shyorongi, ubu ngubu abakozi mu kigo cya Shyorongi ibintu byose byabo byasubiye ku murongo. Dushimira n'umukoresha wabo uko yagiye rwose tumvikana tukabitwaramo neza. Bigeze ku rwego uyu munsi abakoze ejo bundi twakoze imishyikirano tubirangira bongejwe amafaranga ubu hagati ya 25 na 30% yayo bahembwaga. Ariko izo negociation sendika ijye gukora kugira ngo zikore nuko ubona ko abakozi bagiye ku murongo bagariye discipline batagisoko bashaka batakiba, none waragiza iyo concentration bafite yongera umusaruro ku buryo bugaragara, ukayibona ko umusaruro yongereye mu kigo. Nabwo hero uvuga uti none reka tujye ko negociation ko ari inshingano za sendika. Ikintu bita umushahara uteye ute, kukongezwa biti n'ibindi ushaka ko negociation. Ariko icyo nshaka kuvuga
sendika twagiye tushyira abantu ku murongo abakozi bakamenya ko bafite n'ubwo burenganzira ubwabyo kumenya ko bafite uburenganzira bakamenya nuko bafite wabwira bakabavugira bituma uguma mu kazi wemye kuko uvuga uti nihagira ikindengana itegeko rirahari na sendika ubwabyo ko rihari n'abayobozi muri sendika irahari kandi itegeko ryemera ko sendika zikavuga twebwe twegera umukoresha nakubwira nabi ariko hari abandi baza bakabwira n'umukoresha ibintu byacu bikagenda neza ngo mu bakoresha bivuze yuko muri no kubona feedback aho mwagiye munyura ndahamagara akavuga ati kuva mwanyura hano ibintu bimeze neza ndabashimira urabona akatuvuge fata urugero rwa chômage technique cyangwa ufate kugabanya abakozi mu kazi yego uburyo kera babikoragamo byarangizaga birangiye mu manza kuko ubikoze mu buryo nta tegurishiriza ngo cyanye bari muri chômage yego ariko umukoresha sendika aho dukorera umukoresha araguhamagara iyo amaze kubona ko mufitiye akamaro itubwira ko byabashimishije ni uko bakoresha baduhamagara ngo ko ngiye kugira gutya bigenze nte akaba nagisha inama bigenze nte ko nshaka kugabanya abakozi kubera impamvu bigenze nte okay gendera ku ngingo nisobanura ibi ni byose bibi cyangwa se reka turiyo baruwa bandikiye ayo masezerano uko ateye kuko ushobora gusanga azakugusha mu minsi imbere reka dukore ku buryo impande zombi hari n'abakozi noneho bavuga bati amasezerano mu mpaye nzasinya kuko bari bazi ko impanuka y'amasezerano itiyasinya uyu munsi avuga ati reka mbanze nyarebeho kuyarebaho ni ukujya gute ni ukuyatwohereza cyakaza ku kazi tukamwishyurira amafaranga akaza ko ari umunyamuryango wacu nta munyamuryango wishyura itike yaza tukabireba tukakosora tugenda ubiri umukoresha ibingibi ko ari ibingibi ntubona atabyumva uvuga uti reka nzane mpamagare sendika ize muganire umukoresha ubwabyo kwemera ko twicarana ko tubiganiraho baba babona impact mu mufitiye hari naho usanga badafite amategeko yihariye y'ikigo ubwo rero reka amategeko tuyagufasha amategeko dore ibintu bigomba kujyamo bikore mu buryo hagomba kujyamo ibi ibi ni ingenzi n'ibi tuvuge nk'ubu urabona wenda hari procedure yo guhana abakozi icyo amategeko ateganya guhana abakozi muri mine bakunze guhita birukana nyamara hari etape unyuramo kugira ngo urikane abakozi harimo bimwe nababwiye ibyo kwihanagizwa amagambo kwihanagizwa mu nyandiko guhabwa iminsi 8 ya suspension udakora itanahemberwa hanyuma kwirukana ariko hari aho usanga ikosa wakoze mu kazi byasaba guhita ujya muri suspension batabanje kwihanangiriza ahubwo n'ibyo bintu wakoze byanditse hehe ati niko twabyemeje niko ukamubwira uti bigomba kuba bifite document birimo byo bita amategeko yahereye ikigo ugashyiramo uburyo hana ubwoko bw'iki cyaha gikozwe iri kosa rihanishwa iki gihano cyo guhita wenda wirukana ayo mategeko y'ikigo yemo yakoze mukabivikanaho n'intumwa z'abakozi hanyuma mukazabimenyesha umugenzi w'umurimo ubwo mukabisobanurira abakozi buri muntu akabi umunsi yirwa yafite kopi cyangwa bimanitse ahantu kuri taburo hanze ubwo uri umwere we mukoresha ibyo byose zo ninamwe mugire ubuti ibyo bihano urimo gutanga byandika hano iyo politiki y'ubuzima n'umutekano mu kazi ufite hangaha ngo ubikoze ubyishara hanyuma byandika hano tubufite document byanditsemo kurengera iyo rutangiye kumugira inama gutya abona ko utaje kurwanya imikorere ye ahubwo ukeneye ko ikigo cye gitera imbere kandi umusaruro wiyongera n'igihugu kizamuka ibyungukira akoze cyane wenda dusoza wararikira abantu ingingo tuzaganiraho ubutaha kuko hari ubutumwa bujya buza wavuye no mu kiganiro wenda ubwo nibwo uzanaheraho usubiza cyangwa se ni kuko ikiganiro gicaho kuwa gatanu kirongera kigacaho mu masaha nk'aya ngaya hari igihe rero abantu nongera bakongera kubaza ubutumwa muri icyo gihe kandi wavuye muri studio ubwo tuzatubikusanya uzajya ubisubiza kuwa mbere wahageze nkajya mbisubiza kuwa mbere nahageze ko kuwa mbere aribwo nza ndahari umbona kwa gatanu agira ngo nabwo ndahari kuko kwa gatanu bari kugisubizayo ubutumwa natanga rero ikiganiro tuzakoresha ubutaha ibijyana n'uburenganzira bwo kwishyira hamwe kw'abakozi nuko bakoresha bombi bemerewe kwishyira hamwe kwishyira hamwe kw'abakozi bakibumbira hamwe kugira ngo bagire iyo cano umuyoboro itegeko rero bibemerera bikorwa bite nzabisobanura mu ngingo izakurikiraho hanyuma rero bagenda babimenya turebe n'inzego zihagarira abakozi cyangwa zihagaririye nk'izo ziba zatowe bazimenyesha gute ikigo gifite mu sendika bimenyeshwa nde izo abazihagaririye bamenyeshwa nde mukaba mubizi byose hanyuma ubwo
ibindi tuzajya n'umwanya uhagije w'iminota nka 30 wo gusubiza ibibazo abantu bakunze kwibaza, uhereye ku ngingo twabuze zose, kujyana n'ibiruhuko, kujyana n'amakonji, kujyana n'amasezerano y'akazi, uburyo aseswa, ibyo uhabwa washeshe amasezerano, abantu bose bazabibaze kugira ngo tubaha umwanya babibaza ibibazo bafite byose byo mu kazi. Rero iki ni kimwe cya kabiri, nuko tuboneka kuri telefone, dukunda gusiga tuyitanze. Iyanjye mbonekaho ni 07888620 0843. dukorera Kimironko, ahantu hahoze hari banki ya BK, yego, naho ibiro byacu biri. Tukaba turi sendika ijwi ry'abacukuzi, abaturage abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda. Ari sendika iharanira uburenganzira bwabo kugira ngo akarengane ko mu kazi ko muri mine gahagarare, hanyuma twimakaza icyo bita umurimo unoze. Nitumara kwimakaza umurimo unoze ushingiye kuri byose by'aya mategeko, hanyuma nitumara kubwimakaza bidufasha kongera umusaruro umukoresha, ariko burya n'igihugu muri rusange uwo musaruro wiyongere, kuko abakozi bafite umurimo unoze barahura, bari konsantra, bakunda akazi, bagakora bagashaka, bityo umusaruro ukiyongera. Yego, murakoze cyane. Rero ndabashimira rero bari bakurikiye BTN TV. Jean Marie we n'undi ni kuwa mbere live muri studio bwo guhera ku isaha 2:10, hanyuma ariko kuwa gatanu ikiganiro kizaba kizanyuraho ku isaha nk'izo ngizo, kikongera kikaba kiri no kuri YouTube channel yacu BTN TV Rwanda. ushobora kujyayo ugakanda subscribe, ndetse ukagenda unakurikirana n'ibiganiro bigiye bitandukanye birimo n'iki ngiki tuba twagenera Jean, ndetse n'ibindi byagiye bitambuka. Reka rero mbashimire, nshimire Latifa twatangiranye ikiganiro BTN Morning Live, Gilles wabagejeje inshamake z'imikino, ndetse na Eric twabanye. Ibiganiro bya BTN TV byo birakomeza.